numvaga afite imiruho ikomeye iruhije ingoye mana nyagasani nkumva nifuje gupfa kuruta uko nabaho kuko najyaga njya ahantu hanjye nyine nkavuga nti mana wampoye iki umwaka wa kane wa gatandatu ntangira gucika intege ndavuga ngo mana we uko ntafite umwana bimeze gute ntangira kugira iki ibikomere binkura mu bantu abantu batangiye kumenya ko ntabyara abantu batangiye kumenya ko nta mwana mfite nanjye bitangiye kuntusha mbona ndi igisebo nageze aho ndwara umwuma neza intambara ziraza abantu batangira kuntekerezaho biza abantu badafite urubyaro badafite abana buri wese atwita uko ashaka mudogo tantine shangazi buri wese arye bampamagaraga mudogo iyo umuntu adafite urubyaro niyo waba uri umuntu ukomeye wo hejuru niyo waba ufite amafaranga angana iki byose biraza bikagutesha agaciro ukamanuka no hasi ngo sinababwira ukuntu najyaga njya mu murima guhinga nkajya guhingana n'abakozi nakwibuka ko nta rubyaro ufite nkahita nterera isuka ku bitugu nkitarira n'ubundi bizaribwa n'abandi mbese naravuze ngo iyi miryango utegereje urubyaro tugira icyangiro ntitugira igikundiro mana nk'abana n'abo bana ugasanga ababyeyi bamwe baranyishisha baravuga bati mudogo ko atagira urubyaro ko abantu batagira urubyaro nta mbabazi bagira none umwana namukosereza ntazakubitaga kubita mu cyico nyine nkagira gute ukabona wicanye n'umuntu muri korari bajya kuririmba ugasanga kurengeje umwana amuhaye undi ukahakura ibikomere ukabona amaterano narakomeretse nkomerekera mu murimo w'Imana ku buryo udashobora kumva najyaga mfata iki najyaga mfata ishuka amashuka abiri ya dubure nkayakora mu mwana narangiza muri ya myenda Imana yampaye hari harimo isume n'agashuka narangiza nkahekura abone ibintu za ibishuka bya dubure binini byavagamo umwana utubutse munini narangiza nkamufata nkamuheka nkashyira mu mugongo narangiza nkatwikira nkarira nkarira nkabwira Imana ngo mana uyu mwana wampaye waramumpaye ngo mumaze iki nzamumaze iki nzamukoze iki afite amatwi ntiyumva afite umunwa ntiyonka narangiza nkanamwosa igihe kimwe agiye ngiye kumuha ibigori arambaza ati se iki ahura n'ikigori kitahetse arambwira ati se ubu iki kigori kuki kitahetse ibindi byahetse kiri byaragaragaraga ko kiri munsi ya voka yakibangamiye umva sinitaye ko ajya nk'umwana we ngo andaze tubane ibihe byose sinitaye ko yajyaga mpumuriza n'ikindi yaragamije ni ukuri pe ahubwo naramubwiye ngo iki kigori kireke n'ikigenzi cyanjye ndagenda ndagihobera ndakiyambira burya rero umuntu waguhaye ubuhanuzi agashyiraho igihe ku byo bifata n'ibyoroshye fide naravuze nti subu arambwira ngo ko tubyarira amezi icyenda mu myaka cumi n'ine arambwira ati rero wa mubyeyi uratwite numva ndahungabanye numva ndazengereye nk'umugenzi nari nariyakiye reka nkubwire fide buri Imana ni byose amahoro n'imigisha bibe kuri wowe nshuti wowe ufunguye iki kiganiro turagukunda cyane utubereye umugisha utubereye mwiza urakoze cyane kuza kuri Nkunda Gospel be informed be transformed ibyo tukugezaho byose biba bikwiye kugira uburyo biguhindura mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ubuhamya wumva ijambo ry'Imana ibiganiro runaka bijye biguhindura kandi mu buryo bwiza ni ukuri ujye utwereka ko hari umusaruro mwiza ukuyemo ujye muri comment ugire icyo wandika kuri iki kiganiro tuguhaye ndetse no ku bindi ibyo ari byose tugenda tukugezaho ariko nanone ntiwibagirwe niba utarakora subscribe aho hantu handitse umutuku subscribe cyangwa sabone ubikore kandi no kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubona ko hari ikiganiro gishya tukugirijeho Imana y'amahoro iguhe umugisha turagukunda cyane nitwa Fidele Gatabazi kuri kamera hari umusore bita Davide ariko muri kubona umubyeyi mwiza cyane mwiza cyane haleluya amen ni byiza uri mwiza mudo kubera Imana mudo uko biri biruta mbere aho haba harimo amakuru yanjye menshi meza ako kantu ndagakunda uko umuntu akuvugiriza uguti uko biri biruta mbere aho kugira ngo utange detaye uravuga uti uko biri biruta mbere ese urarwaye uvuga ko biruta ariko hari igihe twatiri kumurwaye urembye ariko uravuga uti biruta mbere none se bitaruta mbere irusororo ntihajya benshi Imana ishimwe cyane ni ukuri turakwakiriye kuri Nkunda Gospel kandi tunejejwe n'Imana ni ukuri ko tukubonye kuri Nkunda Gospel ngende inshuti yawe uri umubyeyi wanjye nta kibazo murakoze cyane Imana ibaho umugisha nanjye ndishimye mbere yuko utwibwira nagira ngo ndarikira abantu hari ahantu bita igahini igahini igihumva
hari Sion Tours yabateguriye urugendo rw'ivuga butumwa rwiswe Gahini Revival Trip izabera Gahini tariki ya 10/2022. Hari ibikorwa biteganyije rero harimo gusenga, gusabana n'Imana byimbitse, guhura no kumenyana n'abakristo bene data baturutse imihanda yose, gusobanurirwa amateka anyuranye ajyanye n'ububyutse, imikino itandukanye, gufata amafoto y'urwibutso w'abahanzi n'abandi bakoze Imana batandukanye, abakristo baturutse hirya no hino n'ibindi. Kwiyandikisha rero ni buri munsi kuri www.sion-tours.org cyangwa ukaduhamagara kuri 0700942. Nimuze tujyane Gahini ku gicumbi cy'ububyutse, dusenge, dusabane n'Imana, dusobanurirwe amateka ya Gahini, dutaramane, tumenyane, dusabane ku bw'icyubahiro cy'Imana. Amen. Abantu bajya hano hatari abantu bagasenga bakagira uburyo biherera uburyo umwe cyangwa se ubundi. Rero turarika abantu kandi umuntu ari wese azajyeyo. Wowe ibintu byo gusengura bize cyane kuva mu rugo ukajya ahantu runaka kugirana n'Imana, ukajya ku gasozi karututumbi, karututumbi ukajya ahantu hatari abantu kuko imiruho iraturembeje, urusaku ruraturuhije, ruraturuhije muri iyi si. Urumva, Imana ishimwe rero. Urumva, turakwakira rero mu izina rya Yesu. Imana yo mwijuru baho umugisha. Watangira wibwira abantu badukurikiye, nge nari mvuze mudogo ariko hari abandi batazi amazina yawe noneho. Murakoze cyane. Haleluya, haleluya. Amen. Ndabaramukije amahoro y'Imana, kugirirwa neza n'Imana, gukomeza kurinda ubwere bw'Imana, bubane n'abakunzi ba Nkunda Gospel. Imana ibaho umugisha. Nitwa Uwanyirigira Florentine. Abantu benshi banze ku izina rya mudogo. Mu Kristo ndakijijwe, nsengera mu itorero rya DPR mu rurembo rwa Gicumbi, birumvikana akarere n'Igicumbi n'ubundi. Yego. Imana ibahe umugisha. Imboga, imbuto n'ibindi. Hari ibintu mujye muri Kigali cyane, ahubwo se ugira ngo tutagemuye bagafunga imipaka byaborohera. kubera buriya bukonje buhari, ntekereza ko hashobora kuba hera cyane. Harera pe, ariko biterwa n'ibihingwa. Duhinga ibirayi bikera, imbuto, marakuja, ibinyomoro, ibyinshi bizi noye, amakaroti, ibintu nk'ibyo. Niyo mpamvu umeze neza nyine urya imbuto. Nanjye rero uko ntumeze uzajye unyohereza imbuto. Haba krima nziza rega nabyo mujye mu ngaho se. Ubundi se wagira ngo uhagiye wahava. Ntinya ubukonje jyewe. Natwe ni nk'uko dutinya gushyuha kwa Kigali. Buriya mpamvu babangamye. Cyane. Twebwe igicumbi ikibazo tugira ni ukurwara igifu, amagrippe, imisonga, ibintu nk'ibyo kubera ubukonje bwinshi. Akundi tuba twifite iyo ubu iyo waraye Kigali wumva ubangamiwe no kuhirirwa. Mana we, ariko no gusenga kugira ngo Imana ituyobore muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Kadusenga Imana. Mana Data twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu turagushimiye Mana yacu nkuru, tugushimiye neza n'urukundo ugira, bityo rero tukugiriyeho umugisha nyakubahwa Imana, waturindiriye, uturindirije gukora uyu murimo, izina rye nirihabwe icyubahiro. Ndagushimiye ko unyemereye nkagira kuri Nkunda Gospel. Warakoze cyane, izina rye rihabwe icyubahiro. Mwami, nje imbere y'amaso yawe kugira ngo n'abagaragu bawe tukugirireho umugisha, ni ukuri dutange ubutumwa mu buhamya, kandi nyiringabo Imana byose ni ukugira ngo bibonemo inyungu, abantu barushye baruhuke. Turasenze kugira ngo tugirireho umugisha, natwe tubagirireho umugisha, kandi ibyo duvuga byose ubibonemo inyungu. Urakoze Kristo. Bana natwe dutangira, tuze gusozanya icyubahiro n'ubutware n'ibibyo mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Turongeye tuguha ikaze kuri Nkunda Gospel. Turongeye turakuraritse ngo wumve iki kiganiro kandi ucyumve ukirangize, ndetse ugere muri comment uvuge icyagufashije, biraza kutubera umugisha. Mudogo, turongeye turakwakiriye mu izina rya Yesu. Murakoze rwose. Wambaye neza, wasokoje neza, urasa neza. Imana iguhe umugisha kuko gusa neza. Imana ishimwe ibintu byose tugomba. No, kuri tugomba kugaragaza ubwere bwayo muri byose. Ukantu ko bwere bw'Imana ndagakunda. Hari abantu turi kuganira bahahandi ntavuze, iyo turi kumwe buri gihe turavuga ati mudogo ubwere bw'Imana. Mwibuke mudogo ko yatubwiye iby'ubwere bw'Imana. Abantu benshi niko banzi ubwere bw'Imana n'uko biri biruta mbere. Umuntu udukurikiye amenye ngo ni ukuri, iyo uvuze ngo uko biri biruta mbere, haba hari mwishimwe ribyibushye. Ukubise Satani ikintu, umukubise mu cyico, naho iyo uvuze ngo nta kigenda, ngo byanze, ngo n'ibiki byose, nyine agufatiraho ngaho agakomeza akagusinziriza. Ariko uvuze ngo uko biri biruta mbere, nubwo uba uri mu ntambara zimeze gute, ngo ntizikomeye kurusha izo nanyuzemo. Cyane.
uba wumva ko hari ikintu gikomeye ukoze. Turebe mudogo rero duhereye nda okay mudogo w'umukobwa mukuru wakuriye mu muryango umeze gute. Mba murakoze cyane Imana ibahe umugisha ubushize duhura. Niho wajya gukunda kuvuga ngo bakore subscribe. Yego. Ntarakamenya ko kandi. Ndararikira abantu rero gukora subscribe, gutanga comment kugira ngo tumenye ko ubuhamya tubaha bubafasha. Mbese ni nk'ikiganiro tuganira n'abantu, urumva ntago iyo uvuze ntibashyireho commentary uburi kwivugisha. Rero ndabibararikira kandi nawo ni umugisha abatanze umusanzu ukomeye. Rero nje kubaha ubuhamya, ndashaka kubagiriraho umugisha nanjye bakangiriraho umugisha. Ibyo bumvise n'ibyo mvuga byose bikazamo inyungu za Yesu. Harimo bwa bwere bw'Imana. Hari igihe njya mbona abantu bandika comment ugasanga nta bwere bw'Imana burimo, ariko si hano. Njya mbibona ku maca natandukanye batukana, ariko twebweho tuba dushaka ko turinda ubwere bw'Imana muri byose. Rero Imana ibahe umugisha nk'uko nabibwiye. Mudogo Florentine, mu buto bwanjye ndumubonavutse kubivuga hari igihe mba numva bingoye no kubisubira. Iyo ndi gutanga ubuhamya mba numva nakwiherera aho nubakiye urugo, kuko buri teka Yesu ajya yomora ibikomere. Ariko iyo ngeze nkongera nkatangira bwa buzima, hari igihe njya mbona nkabona nsa n'ubugarutsemo. Ariko kubera ko hari n'abandi baba bari kubunyuramo, mba ngira ngo Imana ibakomereze amaboko kandi mbahe ibyiringiro ko bazabuvamo. Rero Florentine ni umwana utazise. Reka ariko mbivuga ku bantu bagiye babona bambona ku mbuga nkoranyambaga. Hari ukuntu najyaga mvuga nti mwakabyara umuntu uzamenya ko ari data yambyaye azanyibwira nanjye nzapfa n'icyo cyubahiro cyo kumumenya. Ariko kuva icyo gihe na n'uyu munsi sindagira amahirwe yo kumumenya. Rero ndi umwana nakuze mbona mbana na sogokuru na nyogokuru. Hanyuma muri ubwo buzima sinabona mama wanjye. Hanyuma nkajya nibaza aho mama wanjye aba. Bo maze kuhibaza niko nagendaga nkura mu buzima bwiza twari tubayemo. Sogokuru yari afite amafaranga akora nta kibazo afite. Hanyuma ariko nkagira ikibazo ko ntabona papa wanjye na mama wanjye. Baza kumpa uko nagendaga ndushaho gukura, bampa ubuhamya bw'uko mama wanjye yashatse mu rugo. Hanyuma akananiranwa n'umutware we. Bityo umutware we akamubabaza cyane akajya amukubita. Noneho kubera ko sogokuru yari afite iki ubushobozi, akagenda akamukura agasubiza ibyo bamuhaye. Akamukurayo yaraje rero yicara iwabo. Niyo makuru ni ukuvuga ngo aho sinjya mpasobanukirwa nanjye. Ubu mbese uretse Yesu nawe ubundi rwose ni kumazeru gusa. Uzi niba yaragukuye kuri uwo mugabo cyangwa niba yarakubyaye ageze mu rugo? Bamwe bambwiye ko yankuye kuri uwo mugabo akahava afite inda yanjye ariko atabizi ku mugabo batabizi. Abandi bakampa amakuru ko aje mu rugo yicaye mu rugo kuko yari yabyaye umwana umwe kuri urwo rugo akamusigaho. Aje yicaye mu rugo ariho yagize gute, ariho yantwariye inda yanjye. Urumva ntabwo namenye uko bimeze nanjye ubu ngubu ntabwo njya mbisobanukirwa. Rero muri ubwo buzima mama igihe kigeze arongera arasabwa aragenda arashaka. Ndamuzi mama wanjye nubwo atakiriho yapfuye. Ariko we ndamuzi, ariko sinagize amahirwe yo kumumenya papa wanjye cyangwa se ba data wacu cyangwa se ba masenge, kuko ndibuka ko maze gushaka nagize umuhati. Ndavuga ariko Imana kwingiriye neza naretse nkajya kwishakira njye nkabishyiramo imbaraga. Ngeze haha ni mama yari yarashatse bambwira ko ntari uwabo. Wari yashatse bwa mbere? Barangura ati kandi koko wenda nareba hari ukuntu abana baba bavinda imwe wenda bakagira agasura. Ndebye nsanga tudasa hasi. Wari imbere ubona nk'imusa? We yageze aho aranapfa. Hanyuma abandi bakomokaho kubera ko uwo mugabo we yashatse undi mugore mbona tudasa ntaho duhure nta gasura. Ntabona ntaho ko kumenya atari byo. Nuko ngenda rero bamwe bakambwira bati rwose wowe mama wawe yakubyariye mu rugo, papa we ni uwo ku Kibuye. Umva narashakishije ndaheba ngeze aho ndiyicarira.
mama wawe se ntago ukuze ntugeze umubaza uti ndo wahe mvuka he burya rero ababyeyi nta wamenye byabo nge ni mama wanje naramubajije ko aho mvuka arabimpisha bintera n'igikomere gikomeye cyane nta wamenye impamvu yabimpisha wumve ko ngana gutya ntazi papa wanje nta masenge nta badata wacu icyo cyo naracyanzuye nuko dukomeza kubana na sogokuru na nyogokuru igihe kigeze muri 92 bararwara barapfa bari bamfashe nk'umwana wabo ahari bazi uburusi bwanjye ariko mbivuga bakankunda cyane hanyuma bamaze gupfa narifite mama wacu wabaga mu rugo iwabo ubwo nawe yari yarahabyariye noneho bapfuye abari wasigarana nawe nuko ubwo igihe kigeze nyine bapfuye banyogokuru na sogokuru ubuzima bwarahindutse buba bubi gute ubwo muri icyo gihe nyine nari nkiri mutoya nuko habaho kugira ngo abantu bagabane abana babo njyewe rero ngira ikibazo gikomeye ikibazo gikomeye nagize ntabwo nari buve mu rugo ngo ngende nge muri rwa rugo mama yashatsemo byari ibintu urabizi ko icyo gihe bavugaga ngo baje kugabana amasambu batahavuka nuko bituma ngira ubuzima bubi hanyuma uwo mubyeyi wanderaga naho aravuga ati kubera iki abantu batajyana abana babo tukavunika kandi nta masambu mbese bibazo bikomeye aho rero niho natangiriye kugira ubuzima bubi mba mu buzima bubi bukomeye cyane buteye ubwoba rwose n'ubiyo mbusubiyemo mba numva ari igikomeretse ko Yesu yomora nuko maze kuba muri ubwo buzima burandenga ngeze aho uwo mubyeyi yafata ahita anyirukana aranyirukana mbanza kuba ahantu mu biturage abantu b'iwacu barabizi njya kuba ahantu nari umwana nabuze ubuzima ariko sogokuru na nyogokuru abapfuye sitwari tuzi guhinga rwari urugo rurimo ibintu byose guhinga birangora urugo rwa mbere nabayemo nasanze ari rwa rugo rw'umukecuru ufite abana bahinga batunzwe no guhinga kandi babandi bahinga mu mirima ya kure noneho gicumbi igizwe n'imisozi miremire ukamanuka nko hasi abantu benshi bazi ubuhamya bwanjye nababwiye ukuntu ntari nzi guhinga najyaga guhinga kubera kutabimenya nkahagarara hamwe nkazana itaka ryose nkarirunda ku maguru yanjye kugira ngo nkuremo amaguru bikabasaba ko nongera nkataburura amaguru ariko Imana iramfasha ngenda mbimenya gahoro gahoro. Watangiye guhinga hari ku myaka nkingahe? 15. Gose se 15 nari mfite nk'imyaka 15. Wari wize warangije primaire? Primaire narayize ndayirangiza. Primaire narayize ndayirangiza ariko sinagira amahirwe yo gukomeza kwiga. Narabikundaga ariko nkubwire Fidele. Nakundaga gukwiga we numvaga Imana izangirira neza. Kwiga numvaga ashaka kuzahitamo ibintu bitatu kuba umuganga nabura ubuganga nkaba iki umuyobozi nabura ubuyobozi nkaba umunyamakuru ariko sinagira amahirwe yo kwiga kuko Imana ibizi imbere yacu ko hameze nuko ubwo rero nabaye muri ubwo buzima mana mba muri ubwo buzima mpinga ntazi guhinga ni hahandi twajyaga tumanuka tukajya guhinga mu gishanga ntiturye saa sita narimenyereye mu gitondo kumwe cyane igikoma n'ibiki byose nyuma tugahinga tugakura ibijumba tukotsa mu murima twamara kotsa mu murima twajya gutaha tugakura ibijumba tukikorera kuntuza ku mutwe tukajya kuvoma amazi muri ya mariba adakama yo mu giturage ubwo tukongera ubwo mu gitondo twamanukanye imigozi yo gutera no guhinga tuzamukanya amazi n'ibijumba ubwo buzima bumbamo burananira burananiza ku buryo bukomeye ariko igihe kigeze ntabwo nari nagakijijwe ntabwo nari nakamenya Imana gusa nari umukatolika mpereza kwa padiri hanyuma nkajya njya mu misa mu gitondo ariko ntazi ibyabyo sinkubeshye najyaga mu misa mvuga ngo ndi umuhereza nkajya mu misa mu gitondo karekare nkavuga nti iyi misa mu gitondo karekare ibamo ababikira benshi ngomba kuyihereza ari uwo murongo mfite ariko igihe kigeze mba muri rwa rugo igihe kiragera
Imana ingirira neza abana babo baracuruzaga mu isoko bajya gucuruza sigara muri rwa rugo noneho bantuma guhinga mu murima ngenyine nta ndu mwana utabizi nta bishoboye nuko ngiye guhinga ngeze ahantu kugaturuse sinzabyibagirwa numvaga afite imiruho ikomeye iruhije ingoye mana nyagasane nkumva nifuje gupfa kuruta uko nabaho kuko najyaga njya ahantu hangenyine nkavuga nti mana wampoye iki nkagira ibikomere ntubyongira data mbayeho neza cyangwa se iyo ngira ba data wacu nari buzagiye cyangwa ba masenge muziko ntabi abayisengeneza bakundwa na banyirasenge nuko ndarangije muri ubwo buzima igihe kiragera ngeze kuri ako gaturusi numva ijwi rimbwira ngo Florentine ngo ino munsi yanjye nkugirire neza ndahinga nkareba inyuma nkabura umuntu nkumva ijwi rimbwira ngo Florenti ngwino mu nzu yanjye nkugirire neza nkavuga nti subu iri jwi riruguturukaye ariko kubera ko twajyaga duturana twari duturiye hafi rusengero rwa DPR noneho uwo mutante wajyaga undera yari umuganga akagira abarokore benshi baza kumubwiriza ndi umwana kwa kundi abantu ugira abashyitsi n'akana kakaza kwicana nkumva ibyo bavuga noneho bakajya bavuga inkuru z'ukuntu Samuel yumvishe ijwi ry'Imana nanjye ndavuga ntari umenya hararagakiza rero icyo gihe muri ubwo buryo yampamagayemo numvishe binyatsemo cyane numva najya mu nzu y'Imana ndabyibuka byari kuwa mbere hanyuma mbitekerezaho kuwa gatatu njya mu isoko ndiyogoshesha murabiza abarokore ba kera ntibagiraga imisatsi defirije kandi naradefirizaga icyo gihe nuko ndangije njya kwiyogoshesha ndavuga nti reka njye kwiyogoshesha kuwa kane mu materaniro y'iwacu njyamo nzindutse kare kare nuko ngeze mu nzu y'Imana umunsi nagiriyeho mu rusengero ni nawo ninjiriyeho muri korali iririmba yaho ya mbere nuko namaze umwaka hafi urenga ntarabatizwa kubera iki nari umukatolike nkajya mva mu bakatolike guhereza nkaca ku byumba by'amasengesho byo ku rusengero iwacu narangiza nkisubira mu bakatolike noneho icyo gihe ninjiye mu nzu y'Imana ntinda kubatizwamo icya mbere navugaga nti ntazajya muri ibi bintu byarangiza bikazanzengereza nabivamo bakajya bavuga ngo ndi umukristo waho waguye ubu kundeba ntabwo nkunda kwishushanya sinkubeshye mba numva ashaka kuba mu bintu mbirimo nkumva nakorera Imana nivu inyuma apana ibintu byo kuvangavanga rero bakambwira bati mudogo Florentine mudogo ntiryari ryakashe Florentine kutaza ngo tukubatize kubera iki nkavuga ngo igihe cyanjye ntabwo kiragera kugeza igihe naboneye ngomba kubatizwa ndabatizwa maze kubatizwa Imana ingirira neza njya muri iyo korali ariko ubuzima bukomeza kwanga hamwe nuko byabaye ikibazo se muri ya famiye ko uhinduye idini ntabwo babimenye ntabwo babimenye kubatizwa kwanjye ntibabimenye nifatiye imyenda ndangije ndagenda ndabatizwa nditahira sinari buvuge ngo bankoreshereze umunsi mukuru sinari buvuge ngo wenda hari ikirori oya naragenda batizwa ndangije nditahira ntibarabukwa nuko ubwo rero ubuzima bukomeza kuba bubi cyane bumaze kuba bubi ndananirwa noneho habazaho umumama barankundaga bose muri korali bakabona ko ndi umudakobwa warushye windushye ukiri umwana muto abantu benshi ufite umwenda akajyampa urumva nakijijwe niyambarira amapantaro byamira ibya rubyiruko ruba rutazi ibyo rugomba kwambara nkiyambarira amakabutura noneho nkijijwe mbura ibyo kwambara abantu rero benshi bakajya bampa imyenda yo kwambara ubwo buzima rero bunaniye umubyeyi umwe araza arambwira ati Florentine dore uri mu buzima bubi ndakwinginze reka ngushakire ahantu ujye gukorera amafaranga urumva ntabwo nari nzi gukora pe ariko kubera ubuzima nabayemo arambwira tuzajya uhe ku mwana ukore n'imirimo yo mu rugo urumva guteka iwacu bari abasirimu gutekaho nari mbizi nuko ndangije njya mu kazi ko mu rugo muri ako kazi ko mu rugo rero mana yanjye hari igihe umuntu aba indushyi akava mu itangiriro uretse Yesu wagiye turenza umwako ariko nagiye mu kazi ko mu rugo mbona mpahuriye n'ubuzima bubi nifuza no gusubira handi nahingaga nkarya ibyaho biciriritse ariko nifitiye amahoro nuko nabaye mu kazi ko mu rugo nkorera bitanu icyo gihe yari menshi ariko mbanza gukoreraho bambwiye ngo bazampemba ntibampembe nkababera ubuntu nkananirwa nkavunika njya mbwira abantu nkababwira ngo Dawidi yaravuze ngo nibutse iminsi yanjye ya kera njye uramburira Uwiteka iki amaboko njya mbwira ko njya mbwira abantu ko amaboko Imana
Imana ivuga atari kuzamura gutya gusa nubwo nabyo ari byiza ahubwo nibutse imisi yanjye akera Imana yarankuye mu kazi ko mu rugo reka nuba habakoze inkoresha rero hari abantu batabyitaho basubizwa kamera nk'aba byarangiye rero nagiye mbona mana urabiza akazi ko mu rugo hari giye tudahirwa no kurya kuburyo byabamabuja hari giye tudahirwa nuko tubayeho ntube wafura ngufura imyenda ngiye harantu hamwe nabaye nkaba ntafata imyenda yanjye ngo nyifurane niyabo kubera utwenda dukeye bigasaba ko mfata naba ngiye gufura nk'ubwenge Imana yampaye nkafata ya myenda vuba vuba yanjye kubera ko twabagari duke nkadufura vuba vuba nangiza nkadukamura hamwe no yewe hamwe no kwenda kuduca nangiza nkadushyira hehe inyuma y'igikoni urabona ibikoni bizana utudirishya kw'imyotsi nangiza nkabishyira kugira ngo badasanga nayifuze narangiza nkafura nkanika nangiza kwanika nkahita ntuzinga bataraza nkahita mfata utuntu twitwaga imbomo na give nkaduharura narangiza nkatuzinga mu myenda yanjye kugira ngo dukuremo ya myotsi rero maze ndi gukora muri ako kazi ko mu rugo niko narushagaho gusenga nkagira ababyeyi bankunda bakambwira ati rero Florentine Imana irakora Imana irashoboye uzava muri ubu buzima bakambwira bakajya banjyana gusenga mu byumba cyo gukora amahirwe nagize keretse nk'ahantu hamwe ahandi ntibanzitiraga gusenga nariyibaga nkakora akazi hakaba n'igihe abana baje babakamfasha tugakora vuba hanyuma nkabona uko njya gusenga maze kwinjira mu bintu byo gusenga rero muri ako kazi ko mu rugo ndumukobwa wubaha Imana njya shimira Imana ikomeye cyane fide buriya Imana yacu dukunda urukundo rurenze nkuko umuririmbyi yaririmbye ngo rusumba izuba rusumba ukwezi n'ikuzimu urugerayo njya nibuka ukuntu nakoze akazi ko mu rugo hari abasore b'abahungu tugakora nk'akazi ko mu rugo harimo umuhungu ukuze unakuruta ariko ntagufate ku ngufu cyangwa ngo agusambanye hakaba hari abazamu ariko ntabe yaguhohotera kubera Imana yonyine njya ntekereza abantu ukuntu nakoze akazi ko mu rugo nkajya ndara hanze bakandaza hanze nkarara muri toilette yo hanze urabona abakire bagira amatoilette yo mu nzu n'amatoilette yo hanze nkajya ndara muri toilette yo hanze kandi urumva ko toilette murabizi ko ibifatanye na douche karara mu gakorodoro ka douche na toilette urumva umuntu yabashaga no kunkinguza nijoro akangira ati kingura nje muri toilette akaba yankorera ibyamfurambe iyo ngeze aho hantu nibuka kwera kw'Imana rero njya nyishimira cyane nkavuga nti Imana warankunze niyo mpamvu ubuzima bwose nabamo ndavuga nti uko biruta mbere Imana ishimwe rero muri ubwo buzima rero Imana yambwiraga yahoraga imbwira ngo nzakuremera ubukwe Imana ijya kubimbwira bwa mbere yarabinyibwiriye njyewe ngiye kubona nari nkijijwe n'uzo umwuka wera ndi wa mukozi ujya guhaha nkaba ntasagura igiceri iyo ngezaho njyambwira abakozi bo mu rugo ngo bajye barinda ubwere bw'Imana niba guha amafaranga ugiye guhaha ayo usaguye uyagarure icyo ushaka ugisabe ibyo gupyeta ukuriza ibiciro wapi Imana burya iyo ugisishya karya ibyizira kwemera nari umukristo man ubuzima mbayemo nkanyurwa nabwo nkishimira kurya ibishyimbo na kawunga cyangwa na pate jaune abandi bari inyama ariko nkavuga ngo uko biri kose Imana imbwira ko izankura muri ubu buzima izangirira neza nkirinda icyaha n'igisa nacyo nuko ku rusengero hari abakozi b'Imana hari hari umushumba Imana imuha umugisha hari umushumba witwaga Rugazura Emmanuel yaramfashije cyane akajya nk'imyenda akambwira ngo mwana wa nukuri Imana izakugirira neza aho ari Imana imuha umugisha nuko ubwo rero muri ubwo buzima Imana yajyaga imbwira ngo nzaguhindura ubuzima nzaguha urugo noneho nkajya ntekereza nkavuga ntubuse urugo ruzava hehe ariko Imana buri irashoboye igihe kigeze hanyuma Imana irambwira ngo ugiye kugira gute kunkorera ubukwe bwa mbere ni njyewe wabibonye mbibona mwiyerekwa umuntu w'umugabo wambaye imyenda yera ufite inkoni araza arambwira ngo Florenti ngiye kuguha kugukorera ubukwe kandi ubukwe ngiye kugukorera ngo umugabo uzagutwara azasaba kwe kandi musezerane kuba Imana yakubwira ngo umugabo azagusaba ukwe kandi uri umukozi wo mu rugo ni ikintu kitoroshye fide ndagira ngo nkubwire ngo buriya abakozi bo mu rugo uretse Imana uyo yavuzeho ariko abagabo benshi barabatinya cyangwa abasore bakavuga atabaka ntubamenyere kurya neza nzabikura ese abantu bamenyere uretse Imana igenda iduhindurira amazina twabaga twitwa barwe samadongo karya rugo
Eh ariko kubera ko Imana ihindura amazina nge yarambwiye ngo izanye bakira urugo ndabyibuka nasanze umudamu wankundaga ndambwira nti ko narose umuntu ari kumbwira ngo agiye kunkorera ubukwe ngo bazasaba bakwe singiye gupfa arambwira ati oya ntabwo ugiye gupfa ahubwo Imana igiye kugukorera ubukwe nabaye muri ubwo buzima rero hanyuma ndushaho gusenga mfite agahinda n'umubabaro mbwira Imana ngo Mana ese nzakoresha ubukwe ndi mu gasozi ndabwira Imana nyemerera ukoresha uko ushoboye usubize mu muryango ntabwo nzi Imana imenye ibyo twibwira n'ibyo twisabira mu miruho yacu tunaniwe igihe cyarageze hahandi bampembaga nari umukobwa uzubwenge cyane bakama amafaranga nkayabika noneho igihe kiragira numva umutima wanjye urambwiye se kuri umurokore ukijijwe wa mubyaka barakwirukanye basijya kumusura nuko mfata amafaranga 1,015 nari mfite ngurame ibiro 50 by'umuceri ikiro cyaguraga 300 urumva ni kera noneho ndavuga nti kanjye gusura mama urumva nyuko wanya bari nka mama wawe ndagenda muhike abona ndatungutse mu rugo nzanye umuceri 150 byari byinshi arangije arishima aravuga ati mwana uzi ubwenge burya ariko ubundi ujya kwandagara mu hirya no hino wabuze iki urumva umufuka w'umuceri unyinjije mu rugo ntabwo nkundiye ko ngewe yashakaga cyangwa yarankunze ahubwo nkundiye ko namenye ubwenge nkabamuzaniye iki umuceri ariko Imana ibifite nk'umugambi nuko arangije arambwira ati ubundi suri kujya hehe wagumye hano nuko ndavuga Imana ishimwe ubwo rero nkihagera muri urwo rugo aho nabaga nibwo Imana ahise yohereza umutware Imana ikajya imbwira narasenga reka nkubwire we Imana abarukore b'icyo gihe fide ntabwo ari nk'abubu batendeka twebwe byari icyaha mwumve ko n'umusore wazaga kukurambagiza Imana itabikubwiye atari nk'abubu reka aho ntabwo ari bose nabuba ariko harimo inzovu zigitegereza ubushake bw'Imana nge nabwiraga Imana nkabwira Imana ngo Mana nindamuka nshatse umugabo mubi akanyirukana nzahukanira he mu buzima nari ndimo wenda ntaragera ku cyiciro cy'uko nabaye ingumba niko batwitaga icyo gihe ntago numvaga ko nzajya mu buzima bw'ubugumba numvaga nzashaka umugabo bya bindi by'abarokore bacu bakera nkabyara nk'utwana icuma aho ngaho mana nkajya mbona ko ntiguhinga mu murima mfite isuka imigozi ibijumba n'udukwi mfasha kana nkahetsa kandi nkakuruye bigatuma mbwira Imana ngo Mana uzampa umugabo uturutse mu bushake bwawe uzanyihanganira mu buzima numvaga ari ibintu bikomeye cyane ndangije Imana ingerera neza hanyuma umutware wanjye araza urambajije ngo mbese nta wundi mufiyanse wari ufite cyangwa umusore w'inshuti narabagiraga fide ariko abo nagiraga nta muntu wari ufitiye urukundo ahubwo bose barazaga kubera ko babonaga ndi umwana warushye cyane umuntu akaza akambwira ati wa mwana we ko warushye waje tukakwitwarira tukakwitungira ukareka ino miruho nkabona nta miruho ibiri nabonagiraga ariko Imana imaze kumbwira ndabyibuka ntabwo nari nasenze muri korari Imana iravuga ngo hari umwana w'indushyi wo muri korari Imana igiye kumukorera ubukwe kandi bwiza kandi igiye kumuha umugabo mwiza ufite akazi ka leta barabimbwiye abarimbyi twaririmbanaga ndabwira nti ubwo birashoboka ndavuga nti kabisa uyu we yaravangiwe ubu se urabona njyewe ntarize narize primaire gusa ubu nabona umugabo ntunga kweri ufite akazi ka leta nuko sinabitindaho ariko nkomeza gusenga Imana muri icyo gihe rero muri bibiri ntekereza ko ari muri bibiri Imana inzanira umutware wanjye ntabwo twari tuziranye ahubwo uko twamenyanye hari ukuntu yari umucungagereza akora mu rwego rw'amagereza hari ukuntu bajyaga bazana abafungwa bakabatirizwa mu rusengero urabizi iby'amakorari mu mibyizi bakavuga bati korari niyiribwirwa izamu niyirahaboneka igaserukira izindi ubwo rero nuko twamenye niyo mateka mpaye kwambonye muri korari aje kureba iki aje kureba abafungwa uko babatijwe muri korari sa ubwo babagurimbe kuva kera ku murongo w'imbere nuko ndangije turaganira nyine yambwira ko akunda umutware wanjye twakundanye mu mezi atatu dukoramo n'ubukwe amezi atatu twakundanye mu kwa karindwi dukora ubukwe mu kwa cumi
urumva n'amezi atatu yaciyeho hari gihe njya ntango bamye abantu bakavuga ati si ubwo koko mwarakundanye nkababwira nti ibi nibyo bigezweho nibyo byari bigezweho icyo gihe ntabwo ari nk'ubu ubu bakundana imyaka 6-7 ukikundanira n'umusore wajya kubona uko murushaho gutindana agahita abona amakosa yawe ugasanga birapfuye ariko ubona wa invitation ahubwo y'ubundi buko yee ariko njyewe byarafashije cyane cyane ko byari birimo n'Imana nuko ubwo umutware wanjye kugira ngo mwerekane rero mu byukuri byari intambara zikomeye kuko ntekereza ko iwacu ubundi ninjye murokora urimo ninjye murokora urimo ngenyine cyokora harimo nabandi nabwirije ubutumwa bwiza baza nyuma yanjye ariko ninjye wabanje ubundi bara bakatolike bemewe nyirizina n'abayisilamu bemewe batavangiye rwose ubwo rero kubabwira ngo Florentine ngo nabaye murokore ngo nabuzanye umugabo murokore ntago byari binyoroheye nuko kugira ngo mvuge ko nabonye umutware w'umurokore sinkubeshye nanditse baruwa ntabwo nari gutinyuka kubivuga n'umuntu nanditse baruwa ndayisengera nabwo ndangije ndagenda ndabahereza ndababwira nti nabonye mwene data urumva icyo gihe twebwe nta byashari twakoreshaga byari mwene data byari mwene data nuko ndababwira barambwira bati nzamuzane ndamuzana kubera ko hari igihe cyabayeho mu rugo nkiri yo bakajya babona bakajya babara babona umuntu wishingiye bakavuga turiya nta kurusta ntagiye murabizi ibintu byo mu giturage nuko ariko njye narategereje ubushake bw'Imana igihe kigeze rero ndamujyana ariko ntibamwishimira mu rugo ntago bamwishimiye sinkubeshye kuko hari igihe cyageze rwose umutware wanjye ndamukunda cyane ni umukristo arakijijwe ni ukuvuga ngo nkivuga ko bantumye yo kumuzana yagize intambara zikomeye famiye yanjye iramwanga burundu ku buryo na bugingo n'ubu uretse kakangira hano Kigali famiye yanjye ntigeze mwishimira ngo namukunde ariko njyewe mbona ari byo byiza kubera ko njyewe nashakaga ubushake bw'Imana kandi mufiteho amakuru ntangiraga ikize ko umukobwa wabo atari yaramize nta n'akazi yarafite ntabwo yari yarize nta n'akazi yarafite ariko icyo gihe urabizi ko ababyeyi b'icyo gihe bari bajyaga bagira iki se ubu nabyita ngo iki ntabwo babereye ntabwo bareberaga abana cyane bareberaga abana cyane ukikundira umusore iwanyu bakamwanga bakamwangira aho aturuka bakamwangira uko bariho ugasanga baramwanze cyane njyewe rero umutware wanjye baramwanze sinkubeshye bashaka no kumukubita yaje mu rugo ririmwe abona agiye kuhakura inkoni ubundi muri ayo mezi atatu twakundanyemo tukanashakana tukajya ahantu ntuye ubu ngubu niho twagendaga tukicara ku mukingo tukaganira ibyacu yaje mu rugo rimwe risa nuko ubwo rero barambwira ati nushaka ukamushaka ntabwo tuzagushyigikira ntituzakorana ubukwe njyewe nawe yasenga iwabo njyewe twakoze ubukwe ntarajyayo umutware wanjye arambwira ati rero ubwo iwanyu banyanze simfite n'ikimenyetso ko iwacu bakwemera nakoze ubukwe ntarajyayo na rimwe nuko ndangije ubwo nyine imiryango barambajije baturamaramaje ndababwira yari afite amakuru ko ari njyewe mudamu we nanjye afite amakuru ko ari njyewe ari we mutware wanjye ndangije nuko mu rugo ntibabyishimira njye nakoze ubukwe bukaze cyane Imana yangiriye neza muri ubwo bukwe mu muryango w'iwacu baramaramaje baravuga bati ntituzagukorera ubukwe njyewe itorero ryanjye niryo ryashyize imbaraga mu bukwe bwanjye itorero ryaramfashije Imana ibaha umugisha uko biri kose hari abantu b'Imana bariho nubwo abantu bajya bavuga ngo nta bantu b'Imana bakiriho ngo nta rukundo barahari kuko njyewe itorero niryo ryamfashije barasaba barakwa umutware wanjye yankuye amafaranga menshi muri bibiri ibihumbi 80 yari amafaranga menshi cyane kuko ndabyibuka ko rwose ni 80 ndabyibuka ko none se ko nakoze ubukwe nkurikiranye n'umuntu wari burugu bestre we yakoye 100 si 20 yandushaga
kandi ukurikije ko we yari yarize n'umudamu we yarize bakomeye none hongeraho ko njye umugabo wanjye ari umucungagereza atarize nanjye ntagize gute ntarize 180 yari menshi ariko kubwo kumpima nta kintu bampaye nta kintu banguriyemo njya mbyibuka nkibuka ko nakoze ubukwe mu gihe abandi bakobwa b'ikigiye bafata nk'amavarisi atatu na za mare n'ibintu njyewe nashyingiranywe iki nashyingiranywe ivarise ntoya nabwo shyiramo amasafuriya kuko nta myenda nari naguze ya wibaze ko nari napakemo ya myenda bagiye bankuburira abari yo shyiramo ndangije shyiramo iki amasafuriya ndazamura kugira ngo ivarise yuzure ngize imana birusura ndage nta kintu kizima najyanyemo urumva bakoshejwe ko bashoboye kugira ngo bampime ariko nibwira umutware wanjye rero urabizi mu rugo ntibagukunza ntibagushaka ihanga mana we ibaza ariko abantu barabutashye kuko babonye itorero ribigiyemo cyane ariko se nta kado nta muntu wo mu muryango wampaye kado urumva buryo umubyeyi atazanye inkoko ngo aguhe ibahasha ntago biba byoroshye nuko wumve ko nubwo nari nturutse muri uwo muryango ukomeye kubera kutishimira ko ushatse umutware wanjye inkweto nambaye kuri mariage nizo natiye iyo ngeze hano sabira umugisha uriya mubyeyi aracyahari yaraje asanga niyambariye igishura nyine urabyumva nikubiteye urukweto rw'umukara narwo rumeze nka bote arasa arambwira ati Florenti wakoze ibiki ndabwira nta zindi nkweto afata inkweto nawe yashyingiranywe aragenda arazizana ku bw'amahirwe mbona atunganya ikirenge araza arazintiza yaziteruye ni ukuri Imana imuha umugisha kandi yaranamuhaye njya numva amateka ye nuko ubwo rero dukora ubukwe gutyo ndabukora Imana ingirira neza ubwo rero najya kangira ibibazo nkajya mu nzu y'Imana umuntu akambwira ati none se mudogo wifuza urugo rumeze gute nkambwa nti Imana izampa urugo rurimo ibiryo kubera inzara yari yaranyishe nyiraho ngaho umutware wanjye yarambwira ati se Florenti uzasanga naratetse cyari afite amafaranga ari umuyobozi nawe kuri iyo gereza nuko ndambwira nti rwose nari mfite inzara ikintu cyitwaga rihamu fidele mana biskwi zari hamu nareba kubera ko ahantu nabaga bangaga ko mburokore bakampima bateka ibiryo bakabimara bakoza amasahani ziko mu cyaro bibaho hagira inzara noneho najya mu materaniro nkajya mbona ukuntu ababyeyi bahemba abana babo amabiskwi yari hamu mana nkavuga nti mana imana ningirira neza nzarya rihamu fate nkaga nk'udupaki tubiri kamwe nkashyire muri iri tama akandi hirya ku buryo nzarya nkumva cyangwa cyane noneho rero umutware wanjye arambwira ati se ko ejo uraza nzagutekera iki ndambwane ni ukuri mfite inzara yari hamu zangura turi hamu nka dutandatu utwo turi hamu n'utumba ni ukuri uzabungiriye neza akurumva ntabwo yatugura twari twatetse ku munsi w'uko twakoze ubukwe bwiza cyane twari twatetse dufite amagato y'ubwoko butandukanye urumva ntiyari kujya kugura rihamu y'iki ya senkane nuko Imana rero inkorera ubukwe bwera Imana yarakoze muri ubwo bukwe muri izo nkwano urabizi ko iyo wakoye umukobwa ariyambika ariko njyewe nta muntu wigeze anyambika igishura nagihawe n'umumama umwe aravuga ati wa mwana we uri umukozi w'Imana uri imfubyi ndashaka kukuremera ampa igishura cy'180 ni njye wacyambayeho bwa mbere umuntu wacyambaye bwa kabiri ni umuntu wabimbajije yakoraga kuri pariki urumva Imana yangiriye neza cyane Imana ishimwe rero ndashimira Imana icyo cyiciro nakivuyemo ndavuga nti Imana ushimwe unkuye mu bupfubyi unkuye mu kazi kwa mu rugo ndavuga nti Imana niba hari ikintu nsonzeye ngiye kurya nindangiza ndyame ibyo bintu bi kubera ko urumva mu giturage mu mirimo hari iki gitotsi cyabaga cyakwije bakaza bakakumenaho amazi byuka nuko ukabyuka ugakora imirimo itandukanye ukagwa agacuho mu kazi ko mu rugo murabizi abantu benshi abakozi baryama mu masaha 5 bakabyuka mu masaha 10 iyo ngeze aho ngaho nukuri abantu bajye bihanganira abakozi bo mu rugo byibuze babateganyiriza bamenye ko nabo ejo bundi bazubaka iki ingo uzuba imvune mfite mu kazi ko mu rugo yewe wengira imvune ikomeye cyane ariko Imana ishimwe bajye babyubahiriza kandi Imana izabaha umugisha bubaha abakozi bo mu rugo nabo n'abantu nukuri uba winjiye mu rugo rero ninjiye mu rugo ndavuga nti ngiye nageze ayo ndarya fide ndarya
njewe nari nanutse cyane cyane cyane. Abantu benshi iyo bambonye ubu bazi ko ariko nabyirutse, ariko nari umuntu muto cyane ku buryo bushoboka. Nuko mpageze rero narariye koko masanga umutware wanjye ari wa musore uba mu ntuza, ari wa mugabo wibera mu nzu ye, ufite umukozi w'umuhungu, nido hariya, umugati hariya, televiziyo hariya, mbese ari umuntu ufite ibintu byose byuzuye. Yes we ndateka nkajya nteka indyo nyinshi narahahaga bitaranashira. Urabona umuntu hari igihe ahaha agashyiramo iki muri magazi, noneho byashyiramo ukajya guhaha. Njyewe nasahaga buri wa gatatu na buri wa gatandatu. Nuko ndahaha nkaba afite ibisorori, namusanganye byiza bigeze nko muri bine, nkajya nteka nshyiramo hose kugira ngo ntegure ya masorori yose. Nuko Mana we najya kumva nkumva ndi guteka ndi kwarura, nkumva nk'akantu k'ubwenge karaje karanyogoshe mbaye nk'umuntu udafite ubwenge. Nkahita nibuka bwa kakazi ko mu rugo, nkavuga nti Yesu we baranyica barasanga ntarahisha. Nuko hashira umwanya nkahita nibuka ko nashatse nanjye ndi iwanjye. Imana ishimwe. Iyo bari kuvuga abantu bahungabana ntabwo ari uguta umutwe, ahubwo ni ibyo umuntu yibuka ubuzima bwe, ubwenge bugatakara. Nuko rero naragenda arya kweri ndarya numva meze neza. Umva nkubwire, umwaka wa mbere ndi mu biryo, umwaka wa kabiri ndi mu biryo, umwaka wa gatatu ndi mu biryo. Kare utaratangira gutekereza ku rubyiruko. Kare njyewe nari nzi yuko nzarya inzara ikanshira mu magufa. Nuko umwaka wa gatatu rero winjiye, numvaga nshima Imana yankuye mu bupfubyi, nkumva nshima Imana yankuye mu kazi ko mu rugo. Mu by'ukuri sinari nzi yuko nzagira igishako cyo kutegereza urubyaro cyangwa cyo kubura urubyaro. Yes we, habe no kubitekerezaho niko nkubwiye. Kubera inzara nicyo nabanje gukemura, nicyo cyihutirwaga. N'umugabo ataratangira kubura. Reka. Umutware wanjye tukigerayo yarambwiye kwa kundi ugera mu rugo ugasenga muri rya joro ry'ubugeni. Twarasenze pe, arangije ambwira ijambo rikomeye, arambwira ati Florenti undwane ishyaka. Wemeye ko mu muryango baguca kubera njye, wemeye ko rwose ugira ibibazo, wagize ibibazo byinshi kubera njye, nanjye ishyaka undwaniye, nzari kwitura, nzakurwanira ishyaka. Iryo ni ryo sezerano yampaye rirenze ku byo yavugiye imbere ya pasiteri. Nuko numva ndafashijwe cyane. Rero ntabwo nawe bitewe n'urukundo yankundaga kandi na n'uyu munsi aracyarunkunda, ntabwo yigeze atekereza ngo ntiturabyara ngo ambwire. Reka nkubwire Fide, buriya Imana ni byose. Njye mugabo wanjye ntigeze ntoteza mu myaka namaze ngo ntabwo mbyara, ntabwo byigeze bibaho pe. Njya nabimushimira, numva Imana ningirira neza. Ni ukuri ndabiteganya, nabwiye Imana ngo ntizankure mu isi. Umutware wanjye ntamuhaye impano kandi ikomeye. Ni ukuri ubwo rero akwiye umudari se gusa, njya mbwira Imana ngo izamuhe n'ijuru. Nuko ndangije rero umugore wawe ntago waribura imyaka itatu burakangutse, ndakangutse ubwo mu yandi magambo nari maze guhaga. Reka ariko mbivuga, mba ndakangutse ndavuga nti we ko nashatse none ko ntabyara, ko ntashatse ko kanaka twashaka igihe kimwe none bo bakaba bafite abana, byagenze bite? Nuko ndangije ngira gute, mba ndicuye. Yesu we, ubwo ibiryo byangezemo reka mvuge ko byasagutse, none nkaba nshyize umutima kuki ku by'urubyaro. Numva ndakangaranye mu by'ukuri, numva mbuze ubwenge. Nahise mpitira mu bintu byo gusenga, umva ndasenga ndivuza. Ibyo bintu uko ari bibiri, ndasenga ndivuza. Ariko umutware wanjye akambwira ati humura uzabyara, Imana izatugirira neza. Niko Imana yarushagaho kumbwira ko nzabyara. Mu mwaka wa kane, uwa gatandatu ntangira gucika intege. Ndavuga ngo Mana we, uko ntafite umwana bimeze gute? Ntangira kugira iki ibikomere binkura mu bantu. Abantu batangiye kumenya ko ntabyara, abantu batangiye kumenya ko nta mwana mfite, nanjye bitangiye kuntusha. Mbona ndi igisebo, mbona binteye icyasha. Wifuza gute? Wifuza kwa muganga bisanzwe? Wajyaga mu baganga ba njye najyaga mu baganga basanzwe kwa muganga, kwa ba Nyirinkwaya, kwa ba Siridiyo, kwa Byanka, kwa basaba ko bakoroze yenda ngo ujye mu bapfuma. Koko Mana yanjye, ubu urabona koko n'aba uzi ukuntu imiryango utegereje urubyaro, abahanuzi batwigirizaho nkana. Yesu we, barabimpanuriye ko bandoza ibintu nk'ibyo, ariko njya Imana nagize sinkunda imiti y'ibinyarwanda burya. Ntabwo nakundaga kugendera mu miti y'ibinyarwanda, kandi Imana yari yarampaye ubwenge nkumva ko kumenya
kugira ngo menye ko bandoze ariko mbanza kwa muganga nkareba koko ko baburi ikibazo nuko ndangije twarivuje kwa kundi baratubwira ati nta kibazo mufite mugomba ibyo kwa muganga iyo nta kibazo tubona ni Imana ibikemura mugende mubitegereze nuko nyine nkasenga Imana ikambira ngo izampa abana nkasenga nkarira nyine ubwo urabyumva igihe cyarageze noneho ncika intege burundu noneho nyifite imbaraga najya gasenga Imana ikambira ngo ngiye kuguha abana itegura ugura imyenda Yesu we nkahita ngenda nkava igicumbi nkazi Kigali nkagura imyenda abana b'inshuti zanjye bakoraga bajya mu mahugurwa nkababwira ati mu gihe cya pause mugende mu isoko mu ngurire twenda nari mfite imyenda y'umwana ihagije myinshi nuko ubwo cyitse intege rero reka maze kugera muri icyo gihe nageze aho ndwara umwuma neza intambara ziraza abantu batangira kuntekerezaho ntangira kubyiba urumva narariye ndabyibuha bakavuga bati mudogo ubwo urumva nyine banyise mudogo kunyita mudogo n'abana bo mu Bugesera barimyise kubera ko ntazinura biza abantu badafite urubyaro badafite abana buri wese atwita uko ashaka mudogo tantine shangazi buri wese arye bampamagaraga mudogo bakavuga bati mudogo noneho yabyibushye we ugomba bwafashe nta kibyaye bamvugana none nkahuruduka mana nkumva nkavuga nti mana noneho biragenda gute noneho ntangira kugira gute binteza ibibazo bikomeye ndazengerera nuko nageraho nageze mu gihe niganyira ndasenga cyane nkabwira Imana mana ndakora iki nabikoraga ibyo byose nabikoraga mba mu nzu y'Imana njya mbwira abantu ibikomere bakora mu nzu y'Imana narasenze mbwira Imana narasengaga fideli nkasenga n'amasengesho y'imisirindwi nkajya mu cyumba nkikingirana nkabwira Imana ngo shaka urubyaro buriya ntibazababeshye iyo umuntu adafite urubyaro niyo waba uri umuntu ukomeye wo hejuru niyo waba ufite amafaranga angana iki byose biraza bikagutesha agaciro ukamanuka no hasi ngo pi ukabura agaciro mu baturanyi ukabura agaciro mu miryango ukabura agaciro muri sosiyete mbese ku buryo ushobora no guseka bakavuga bati sura seka iki wowe uzabyare bigaragare bashobora kukubwira bati wowe nta mugabane ufite wowe mbese byaduteraga ibikomere bikomeye cyane umutware wanjye akajya mu kazi ari umuntu ukunda akazi cyane akitabira hari igihe bigize kumuhe igihembo cy'umwaka ku kazi kabo kuri gereza barakimuha ariko aza agahinda kamwishe ari kuvuga ati mudogo atuze ukuntu bambwiye abakozi dukorana bambwiye bati nibashaka bazaguhe n'isu yikorere nawe ntabo kubiha ufite urumva ibintu byose sinababwira ukuntu najyaga njya mu murima guhinga nkajya guhingana n'abakozi hageramo nka saa moya saa 12 zagera baba we nageragamo nka saa moya saa 2 zagera apo nakuka ko nta rubyaro mfite nkahita nterera isuka ku bitugu nkitarira n'ubundi bizaribwa n'abandi mbese ikigeragezo cyo gutegereza urubyaro hari igitabo nanditse ndavuga ngo ni ikintu kiza kije kunyeganyeza inkingi imiryango yubakiyewe mutaba amaso kigasiga kiwararitse ndagira ngo mbabwire iyi miryango abavuga ko nta rukundo tugira nabaga muri ayo masengesho nabaga mbwira Imana nti Imana kuririmba wenda ntaho bigukora gufasha njye muri icyo kigeragezo cy'ubugumba nafashije abana 15 mbafasha nta sano dufitanye mbafasha ari ukugira ngo Imana nanjye ndebe ko yampura urubyaro nkafasha umwe akagenda nkaza kugeza igihe 15 bagereye ndanabashyingira nkanabarihira Minerval ariko nkabona ntinze kubyara nabo bakababazwa n'uko mbarera nkabitaho kandi nta mwana mfite ariko igihe kigeze muri iyo minsi Imana ikomeza kumbwira nzaguha urubyaro igihe kiragera buriya abantu benshi bazi ko nta rukundo tugira imiryango muri ayo masengesho nkabwira Imana mana wamba barukanyereka ikindi nkora ariko ukampa urubyaro nuko njya mu kwigisha mu rusengero rimwe batanga itangazo baravuga bati dukeneye abantu bigisha abana ndavuga nti Imana ishimwe ndasubijwe ubwo ngiye mu bana mana urebe ukuntu nzabafata nimpagera uzampa urubyaro ariko iki kigeragezo cyo gutegereza urubyaro ni ikintu kizana amashami menshi
kikaza kikurasaho mbese naravuze ngo imiryango utegereje urubyaro tugira icyangiro ntitugira igikundiro nuko ubwo ngeze mu nzu y'Imana ngo ngiye kuruka ngiye gukorera Imana ariko nabo makurira ibyagezo bikomeye cyane mana nkabana nabo bana ugasanga ababyeyi bamwe baranyishisha baravuga bati mudogo ko atagira urubyaro ko abantu batagira urubyaro ntamba bazibagira none umwana namukosereza ntazakubitaga kubita mu kico mudogo ntabisazi mudogo ntabwo azu ku mwana mera ntaza agaciro mbese ugasanga bimbere ibibazo cyane ariko bikankomeretsa pepepepe nabivamo nagira nkavuga nti Imana dore bari kumbwira ko nta rukundo ngira nkahita nigira mu rugo nkiryamira abana bakababarariza barankundaga abana nagiraga gakora ariko twe mausi kabana kakankunda handi twajyaga gusenga ari utwana duto cyane tukambwira tuti pfukama tugusengere nange kubga gahinda n'umubabaro nkapfukama bakanjyama hejuru bakansengera Imana ibaho umugisha cyo basabiye narakibonye muri icyo gihe rero Imana ikomeza kumfasha nyine nkagira gute ukabona wicanye n'umuntu muri korari bajya kuririmba ugasanga kurengeje umwana amuhaye ukahakura ibikomere ukabona amaterano narakomeretse nkomerekera mu murimo w'Imana ku buryo udashobora kumva narakomeretse nkomerekera kwigabura ku buryo udashobora kumva najya kwigaburo mana we nkajyaho numva ashaka kujya kwigaburo ryera urabona kwigaburo itorero ryacu rikunda gusengera abana bagasengera abana ubwo amatwi yanjye nabaga naho yabanguye bagasengera abana bakavuga bati abana n'umwanda uturuka ku Uwiteka Imana ishimwe noneho umupasteri wenda wakoze icyo gikorwa akibagirwa gusengera iki agasengera abari kwa muganga bari kubise bayeda kubyara abapfushije abana noneho narebe ukuntu adasabiye ababyeyi babuze urubyaro mana bikangusha ubwo nkahita nishyiramo umupasteri ngavuga nti umupasteri nta mpuhagira bikandemerera twaba turi mu nzu y'Imana najya kubona nkabona abatumyeho amahugurwa y'urubyiruko nkahitamo nkabona amahugurwa y'abapfakazi abubatse yewe we nabona nta kiciro turimo nkavuga nti Imana waratuvumye ntiwatwerurira abantu b'Imana bakaza abakozi b'Imana bakavuga bati impamvu utarasubizwa nuko utajya usenga wirira ibiryo arakajambo bakundaga gukoresha ngukunda ibiryo nk'umwuko ngo hera kuwa mbere narebe ukuntu senga amasengesho y'iminsi irindwi nkajya mu masengesho kwa gatandatu nkavamo kwa gatandatu narebe ukuntu avuze ngo nti nabyo bikangusha bikantura ahantu hakomeye cyane ariko Imana impa amasezerano nkacoka igihe kimwe numva ndananiwe ndarushye pe ndarushye ndabyibuka ko hari igihe najyaga mfata iki najyaga mfata ishuka amashuka abiri ya dubure nkayakora mu mwana narangiza muri ya myenda Imana yampaye hari harimo isume n'agashuka narangiza nkahekura abone ibintu za ibishuka bya dubure binini byavaga mu mwana utubutse munini narangiza nkamufata nkamuheka nkashyira mu mugongo narangiza nkatwikira nkarira umutware wanjye yabaga adahari akorera kuri nkarira nkabwira Imana ngo mana uyu mwana wampaye waramumpaye ngo mumaze iki nzamumaze iki nzamukoze iki afite amatwi ntiyumva afite umunwa ntiyonka narangiza nkanamwosa shaka kwereka Imana ko yamumpaye mu magambo ariko kwimpa ngeze aho mbohora Imana mbwira Imana nti Imana wankuye mu bupfubyi ndabyemera unkura mu kazi ko mu Rwanda byemera ariko ibyo Imana mwana byarakunaniye mana nkajya senga ndira igihe kiragira ya myenda yose Imana yampaye yambwiye ngo ngure ndayitanga ndavuga nti sigiye kuncumuza singiye gutunga imyenda gusa cyari bigeze nko mu myaka nk'umunani ndavuga nti ntibigiye kuncumuza rekanyehe ababyeyi njya mu bitaro urabona hari abantu babyara badafite imyenda y'umwana nkajya nyibahira shira sigarana igishora kimwe gusa nuko ndavuga nti niba ari cyo kumva ko wambwiye nubisohoza nzabyibukira kuri iki ngiki abari cyo ibindi byose ndabitanga nari mfite umubabaro igihe cyaragiraga ndi mu rugo nakwibuka ko nta mwana afite nkajya kuri kode nkakura amafaranga nkagenda nkagura imyenda myiza nkambara nkagura urukweto bijyanye umva nkarimba koko
havuga nti nubundi singiye kuzapfa ngo ngire bisiga nari mfite ihungabana ku buryo najyaga mpinga nkunda guhinga nkahinga ibigori urabizi bikundwa n'abantu benshi umuntu akangura tuzampa ibigori nkamubwira ntuzaze umumama umwe rero wushiti yanjye pe yambereye inshuti ngumve ko ari turama fide njya mbwira abantu imana yahaye urubyaro bajye bamenya uko babaniriye imiryango uri kumva bajye batubabarira kuko dutuye mu bikomere byinshi uwo mumama wumve ko yari inshuti yanjye pe yari umuturanyi wanjye imana ijye imuha umugisha uwo mumama akandwanira ishyaka ndabyibuka ko yampaye umwana we igihe kitari gitakajya ndaza mu nzu ariko igihe kimwe agiye kumpa kumuha ibigori arambaza ati se iki ahura n'ikigori kitahetse arambwira ati subu iki kigori kuki kitahetse ibindi byahetse kiri byaragaragaraga ko kiri munsi ya voka voka yakibangamiye umva sinitaye ko ajya mpumwana we ngo andaze tubane ibihe byose sinitaye ko yajyaga mpumuriza ahandi kindi yaragamije n'ukuri pe ahubwo naramubwiye ngo iki kigori kireke n'ikigenzi cyanjye ndagenda ndagihobera ndakiyambira ndavuga mpise iki kigori wakirenganya hari umunsi abantu batabyara ubuse babyara turi hehe mana we uwo mubyeyi yararira nanjye ndarira mu murima w'ibigori ruburagice araza arambwira ati mudo n'ukuri sinshatse kugukomeretsa nanjye ndamubwira nti nagahinda ko mu mutima mfite ndabizi kutanyanga iyo ngeze ahangaha njyambwira abantu ngo dutuye mu bikomere bajye bihanganira iki igikomere umuntu afite bamenye uko babatwara akenshi abantu benshi bakunda kutubwira ngo kubera iki ngo tutajya guterura abana hari igihe umuntu aba afite igikomere cy'uko nta mwana afite yarangiza akavuga ati ninjya guterura umwana w'abandi akagira ikibazo uko bavuga ko nta mpuhwe dufite ntibagira ngo ndamwishe rero icyo gihe mbwira ba bandi imana yahaye urubyaro ngo bajye baza basange wa wundi utegereje urubyaro bafate iya mbere mu kumwigisha no kugira gute no kumuvura ihungabana kugira ngo babane amahoro rero imana yakomeje kumbwira ko izampa urubyaro ndakomeza ndarindira igihe kimwe ngira uhamya ni burebure sinzi ukuntu mba nabuvuga igihe kimwe turasenga imana irambwiye ngo ugiye kumpa abana ngo inkureho umubabaro inkureho agahinda ariko sinabyemera noneho hari umudamu wari inshuti yanjye uwo mudamu twarakundanaga amaze imyaka itanu nawe nta rubyara afite noneho aza kugira umushyitsi uturutse Cyangugu arambwira ati Florentine uyu munsi ndakuzanira umushyitsi w'Icyangugu adusengere nuko ndabimwemerera anzaniye uwo mushyitsi nawe nsanga mana nawe amaze imyaka 20 nta mwana afite fide kubyakira byarangoye kumva ko uwo muntu agiye kunsengera nkabona urubyaro nawe ubwo amaze 20 naravuze ngo rwose byari bigeze nko mu myaka 10-11 gutyo nuko kubyiyumvisha nawe naramubwiye nti anje we rwose sinkubeshye dukamye ikimasa uyu muntu amaze imyaka 20 niwe ubabaye kuturusha urabona imana isaduha urubyaro kuri ni umukozi w'imana yasengeye aba naba barabyara ndangije ndavuga nti reka mbyizere igihe rero cyarageze uwo mubyeyi aratubwira ati reka mbabwire imana irambwiye aduha ubuhamya bw'ukuntu avuka ari ikinege nako nta bavandimwe agira umuvandimwe ari umudamu we aduha ubuhamya bw'ukuntu imana yamubwiye ko nta rubyara azabona ahubwo azajya asengera abantu w'imana ko ubuntu bw'imana bumuhagije ariko aratubwira ati imana irambwiye ngo ibahaye abana ikimenyetso impaye muzabyarira umunsi umwe burya rero umuntu waguhaye ubuhanuzi agashyiraho igihe kubyo bifata ntibyoroshye fide naravuze nti subu arambwira ngo ko tubyarira amezi 9 arambwira ngo tuzabyarira umunsi umwe ubu tuzazitwarira rimwe ariko ndavuga nti kubera ko iyo turi muri iki gika cyo gutegereza urubyaro tugira abahanuzi benshi abatubwira ibisohora abatubwira ibidasohora ibituhura n'intambara nyinshi zitandukanye nuko turangije mbyizera gutyo hashize igihe niko imana yambwiraga ko impaye abana impojeje amarira nkabyizera nuko hashize igihe rero ndarwara maze kurwara rero njya kwa muganga ndavuga nti reka njye kwivuza maze kwivuza mpasanga umusore nagiye nararwaye
mbo ntarwara njya kwa muganga kwivuza bisanzwe nkumva no gutanga ibizamini rwose atari ngombwa mbwira muganga umusore nawo ngantije kwivuza muga anyandika ibizamini numva arandemereje pe ndamubwira arambwira ati rero madamu iyo umuntu yaje kwivuza nitwe tumuvura ntabwo ari we wivura nge ndi kubona ibizamini ari ngombwa kugira ngo nkuvurukire avure rero ntanga ibizamini by'inkari aragenda arabipima arangije arazarambira rero madamu uratwite mu gihe cy'ibisubizo numva isi inyubarayeho imyaka yari maze kuba 14 mu myaka 14 arambwira ati rero wa mubyeyi uratwite numva ndahungabanye numva ndazengereye nk'umuntu nari nariyakiye yewe we nari nariyakiye ko narababariye imana ntuzashobora iby'abandi ariko ibyanjye byarakunaniye nuko abimbwiye birampubanganya umuganga nyine arampumuriza ku giti cy'uko nabonye bimeze yarazi ko nabyabana benshi nk'ababyaye umwana udateganijwe arambwira ati mubyeyi ihangane iyo byagenze gutya nta kindi wongeraho arampumuriza ndavuga nteraga muganga uri kurushywa n'ubusa ngewe ukumbona nta mwana afite maze imyaka 14 arangije nyine urumva nk'umuganga nawe abarikanze aravuga ati se ibi nibyo arongera afata ikizamini cy'amaraso arongera arakijyana kugira ngo apime apimye rero asanga iki datwite uwo muganga nukuri imana nambwiye nti muga kuva navuka nambwiye inkuru nziza ikimbabaza namuhaye amafaranga narifite amafaranga buriya abantu dutegereje urubyaro hari igihe dukora ibintu byose bikatwitaba nabaga afite amafaranga nkuri ibiraka byo guteka nuko ndangije muhaye amafaranga aranga urumva ni umuntu warezwe ni umuntu wirinda ikintu icyo ari cyo cyose ariko namusabiye umugisha ku Mana arambwira ati sinayemera ni inshingano zanjye Imana ishimwe nishimanye nawe nuko mbabazwa nuko anyangiye n'amafaranga nuko ndangije ndavuga ati Imana ishimwe mbwira umugabo ndamubwira nti uziko basanzwe ntunze ntwite arambwira ati ntibishoboka ati wirinde ntubivuga ntugire uwo ubibwira ndavuga nti ntawe ndi bubibwira ati cyangwa wabivuze nti ntabwo ati kwa muganga bajya bibeshya ati utabisohora ukabivuga ariko ubwo mu gihe cy'uburwayi nyine ndarwara abantu bakuru urabizi bajya babimenya nararwaye kugeza igihe mviriye mu rusengero nuko abantu benshi bakavuga bati mudoko muzi ko atwite abandi bati saratwite byabaye nka bya bindi babwaga ngo niwe cyangwa siwe bamwe batereka shatwite atwite iki abandi bati ninda zo mu bitekerezo ati nibi byimba uriya yatwita yabyara mana tuba dufite intambara nyinshi abantu bari muri iki kigeragezo njya asaba abantu kugira ngo bajye babitaho kandi babaha agaciro kuba ko njya nganira no bakangura baterega mudogo twebwe ubundi twifitiye ubumuga bwo mu mutwe uwadupima asanga tutari normali Imana rero ijye ibafasha kandi abantu bamenye kuberera imbuto nuko urumva nabyo nabikuyeho ibikomere ariko ndavuga nti ntabwo baba baramvuze nta mwana mfite ngo nibarangiza nibamvuga ntwite mbabare hari igihe kimwe asubiye inyuma nabwiye Imana ndavuga ngo Mana njyewe Florentine twagiranye byinshi twahuriye na byinshi ndagira ngo nkubwire ngo nje kugusezera dutandukanye kinyabupfura wemere ko wananiwe nanjye nkwemerere ko naniwe kugutegereza twese mbese turananiranye nuko ndabyibuka njya muri salo mbwira Imana ndebe ibyaha nsubiramo ndareba ndavuga nti se ndasubira mu mapantaro mbona ibyo narayambaye bihagije ntayakumbuye ndavuga se ndasubira mu kudefiriza ndavuga nti nk'umwadeperi nabwo ntabwo mbikumbuye ikindi sinajya mu cyacu cy'ubusambanyi icyo cyo kirazira mu ndangagaciro z'umwari w'u Rwanda sinagikora ntabwo ni subundi mbuze icyaha na kimwe subiramo mpita mvuga ntubwo bimeze gutyo reka nkomeze iyi nzira nuko aho ngaho nakundaga guhimba indirimbo nuko mba mpimbye indirimbo ndavuga ngo intambara ziraza nka ku mutima nkabura amahoro nkibagirwa ko mfitanye na Yesu amasezerano ndavuga ngo cyamukanye korera amaganya yanjye yose Yesu azigiye maraniye nawe kuri uyu musozi ntabwo azasezerera maramasa nuko rero isubizamo intege ndongera ngira gute ndongera niyungamo imbaraga rero ubwo ngubwo mu gihe cyo kubyara niho mu gihe cyo kubyara nabwo byari special Imana irambwira intumaho abahanuzi cya kintu wibuke ko Imana yambwiye ko nzabyarira rimwe na wa muntu naratwise nyine bamwe bamaze kuba ikimenyetso kigirwa impaka ngo ntabwo natwita nizo mu bitekerezo kandi koko narazigiraga muri icyo gihe cyo gutegereza urubyaro umuhanuzi yarabwiye
guhanuraga ngo uratwite warangiza ugahurwa n'ukuri pe bibamo cyane bikanakwangiza bigasigura injegejege ukararikira ugahurwa byose ukabona ibimenyetso rwose byerekana ko ariko ajya kwa muganga ugasanga ntandufite ibyo bijya bibaho cyane ubwo rero mu gihe cyo kubyara igihe cyarageze urumva nyine tuba tutabize dufite amatsiko yuko bizagenda abantu benshi bajyaga bambwira ati nubyara usajya wumva ikintu kigukubita cyitwa igise ndategereza ndaheba nuko umukozi w'Imana arambwira ati Imana irambwiye ngo vuba genda uje kwa muganga kuko ugiye kubyara ndabaza ndabyara nta bise mfite ntibibaho arangije agira gute arambwira ati Imana irambwiye ngo ihute nona niko nabikoze nagiye kwa muganga ahantu hose kubitara Imana ibaduha abambasaderi bavuga Imana mpahurira n'umuganga ufite yange namubwira ati nje kubyara ariko Imana niyo bimbwiye ngeze kuri ibyo bitaro sanga wa mudamu witwa Ange yabyaye mu gitondo ngewe ngenda mu masaha 9 ndangije ndavuga nti se uriya muntu yarafangiwe none ko Ange yabyaye ngewe nkaba ntarabyara nta n'igisibunje kwa muganga ntubunje mu biki uwo mudamu arambwira ati rero kugira ngo ntago wagende ngo ubwire abaganga ngo Imana yavuze ahubwo reka dufate inzira tugende nge nsabe docteur agucishe muri ecography nuko acisha muri ecography acishe muri ecography asanga amazi umwana bamu ni make cyane arenda gupfa nuko barantambikana bose bamfashe mu maboko bajya kumbaga kugira ngo ryasezerano ryo kubyarira umunsi umwe risohore nuko Imana ingirira neza mbabyaye umwana w'umuhungu mwitine Marufa Baraka Mana mubyara umutware wanjye adahari ari mu kazi umudamu warundi ho agira gute arambwira ati uyu mwana ntabwo turamumuha papa ni uri bumufate bwa mbere ubwo abantu benshi baraje bamwita amazina umucunguzi umuregezi umuhoza nawe urabyumva nk'umwana wari umaze igihe nuko Imana igira gute impa umwana shira gahinda shira umubabaro ariko nanone ngira umutwaro wo kwita kuri iyi miryango nagize umutwaro naravuze nti Imana njye ubundi navuze nti nibutse iminsi yanjye ya kera ngomba kwita ku bana b'impfubyi Imana yarabinshoboje ndera abana 15 15 bose maze gutandukana na 14 ubusigara 13 ubusigaranya abandi babiri kandi abandi babiri nabo umwe azakora ubukwe muri uku kwezi kwa 12 numva ko ari ikintu Imana yankoreye numva Imana itazangaye rero maze no kubyara numva afite umutwaro wo kugira gute wo kureba iyi miryango nkayifasha nkayirema umutima ahantu bigereye nyikorera ubuvugizi narangiza nkagira gute nagiye n'abantu baba bari mu kazitiro nubatse urubuga nubaka urubuga rw'imiryango utegereje urubyaro hirya no hino mu bihugu bitandukanye turasenga buri kabiri twirije ubusa ibyifuzo tuba dufite ni ugusenga ngo Imana iduhe urubyaro dukureho n'igisuzuguriro natwe tugira iki erega fideli gutegereza umwana wamutegereza ariko uzi kugira ngo utegereze umwana uri ku nkoni utegereze umwana uri mu mazina mabi rero ibyo nibyo nasha atse gukora turasenga buri kabiri maze kubyara abana babiri maze kubyara abana babiri umuhungu n'umukobwa umuhungu yitwa Inema Rufa Baraka umukobwa akitwa Inema Miracle Glory hari gihe noneho nzakora ikiganiro nabazanye dukorana ikiganiro subishaka fide ndabishaka cyane yego tutarajya kuri watanga nimero ya telefone mu byukuri kugira ngo abantu bashobora kuba bashaka kugisha inama cyangwa bashaka kujoininga urwo rubuga bazaguhamagara Imana ibahe umugisha bajye banyereka ko turi kumwe kandi umuntu wese ufite umuntu utegereje urubyaro ajyaza amurangire ku Irere TV niho nkorera ibiganiro n'iyi ngingo gusa Imana rero yo mu ijuru ibahe umugisha kandi Uwiteka abahe umugisha bazanyereke ko byabafashije batanga komenti bakora subscribe n'ibindi Imana izabahe umugisha nimero zanjye za telefone rero ni 07/8580/1585 07/8580/1585 Imana ibahe umugisha kandi Imana rwose ibahe umugisha namwe mwari mwadutumiye yagushimiye cyane bene data ntago babyoroshye bo buhamya kuvunagura mu gihe cy'isaha imwe yonyine ariko Imana yarakoze hari kubuvukira muri ubwo buzima butoroshye utaza ababyeyi
kintu gikomeye imyaka 14 umuntu ategereje urubyaro Imana ikaza kuguha kubyara hungu nakobwa Imana ishimwe kandi turagushimira ko mudogo wazirikanye iyi miryango nyine ukavuga kuti nange aho nanyuze reka nzirikane n'aho ndu bavuze ngo uzahindura isengesho uryerekeza mu mihana yabandagaye nubona Imana ikugiriye neza rero Imana iguha umugisha kubwo warazirikanye ko abantu badafite urubyaro nabo bakwiye gusengerwa bakwiye ko kubona imbaraga nk'izingizi tujye gusenga Imana murakoze cyane none nubundi icyo dushyira imbere kubera ko ari yosije twavuzeho ni abantu bandagaye bari mu byo bibazo hari abana batazi ababyeyi babo afite igikomere nk'icyo wabanye nacyo hari abana bari mu kazi ko mu rugo bagowe bahahurira n'itotezwa ryinshi wabivuze yaratsongera dukora ikiganiro ugenda udetaya kuri buri kintu hari abantu bari muri uru rugendo rutoroshye rwo gutegereza urubyaro urumva ahantu hose bari igikomere ku muturanyi utambutse ku rugo uwo mu rusengero ahanari hose ni ibikomere gusa ariko tugiye gusenga kugira ngo Imana yo muri ibyo bikomere kandi no kuri ibarengere ikaribu no gusenga Mana data twese uri mwijuru mu izina rya Yesu ijambo ryawe ryaravuze ngo ukifujwe gisohe kinezeza umutima mana tuje imbere y'amaso yawe Kristo uri imana yita kubatagira shinge na rugero uri imana yita kubanyabibazo no kubanyamibabaro uyu mwanya turagushime kubanye natwe mu kiganiro ariko ntitwasoza tudasengeye abantu bafite ibikomere mana muri iyi isi iradukomeretsa cyane ndasenze kugira ngo urengera abana bafite ibikomere by'ubupfubyi urengera abana bafite ibikomere by'akazi ko mu rugo Mana abantu benshi bafite ibikomere bitandukanye kandi ijambo ryaravuga ngo ni wowe womora inguma ndasenze kugira ngo ubagirire neza mu izina rya Yesu bahindurira ubuzima Mana by'umwihariko urabizi ko mporana umutwaro w'imiryango utegereje urubyaro ndasenze kugira ngo utwiteho turengere hirya no hino mwana w'Imana senge abizera hirya no hino abizera n'imiryango utegereje urubyaro buri wese umugirire neza turasaba kugira ngo duhure urubyaro kandi mu gihe dutegereje urubyaro udukureho igisuzuguriro udukureho icyangiro mu izina rya Yesu udukureho itotezwa ukuboko kwa kubane natwe urakoze Kristo wera dufasha tugirire neza tanga umugisha kuri Nkunda Gospel ubagurira imbago n'ukuri ho umugisha Fidel umunyamakuru mu cameraman umuho umugisha buri wese upfumba turi gipfunsi cye cyawe uhaze kwifuza kwe kandi ndasenze kugira ngo aba fana ba Nkunda Gospel cyangwa se abakozi b'Imana bayikurikira nabo baho umugisha kandi ukuboko kwawe kuganze urakoze ndagushimiye ndagusaba kugira ngo tuzongere guhura tutishwe n'ibyaha turinda ubwere bwawe muri twebwe kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro ibyo dukoze byose ubibonemo inyungu urakoze icyubahiro n'ubutware n'ibibya mu izina rya Yesu amen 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 turagushimiye cyane mudogo Imana iguhe umugisha turashimiye wowe wari ku iki kiganiro Imana iguhe umugisha amahoro y'Imana be kuri mwegwe kandi mudogo tuzamugarura abaganirize nanone muba amahoro shalom shalom murakoze cyane